Inkunga yashyikirijwe batishoboye harimo amabati 800 yaho batari bafite amazu atunganye yo guturamo biganjemo bafite ubumuga n'ibihembo by'abandi 1000 b'abakobwa batunze neza mu mashuri abanza n'ayisumbuye umwaka ushize. Aborurwa inka bagera ku 8 n'aborurwa amatungo magufi 5 bazituriye abaturanyi babo bashyizwe n'ubudehe mu cyiciro cy'abatishoboye. Ababashije gutera imbere bahereye ku mikoro make n'inkunga yoroheje bahawe na World Vision bakayikoresha neza nabo basangije abandi ubuhamya bw'uko umuntu ashobora guhera ku tuntu duki ariko akiteza imbere. Irina murebwa yire umupfakazi w'abana 5 umwe muri abo bateye intambwe ngo ahereye ku mafaranga 20,000 ariko ubu yubatse inzu abana be bariga yoroye n'inkebyiri aremeza ko umuntu ahera kuri duke akagera kure heza. Noneho ya mafaranga yose nabashije kuyajyana kujya nunguka nshira kuri konte mbasha kwigurira umudugudu aho twari turi nta mudugudu wari uhari niho nabashije kugura umudugudu w'ibihumbi 700 yari isambu ni isambu nini ari kuri mu mudugudu ubwo mbasha gusiza ndubaka ubwo ayo mafaranga nkomeza kuzunguza za karoti ibitunguru nzana hano mu Gakenke na n'ubu munsi nibyo nkora mbasha gukomeza ngura n'inka nababwiye ko iyo nka ubu ngubu ibyaye kandi n'imfite abana 5 bamaze gukura bari mu masogonderi na n'uyu munsi kandi ndacyakora hano mu isoko rya Gakenke kandi nkomeza no guhahira abana. Mu kiganiro yagiranye na Radio Rwanda umuhuzabikorwa wa World Vision mu karere ka Gakenke Nsenyuve Mable yavuze ko abo bakurana babatoza kureba imbere umujyi bashyira imbere iteka harimo kubabwira ko bagomba kuzigama bafite intego bakumva ko umukire atari ufite byinshi ahubwo ari ubuzi gukoresha bike mu by'abafite kw'intama ibyara inka inka nayo ikabyara uruganda ngo bahereye kuri izo nyigisho ubuzima bwa benshi bwarahindutse. Benshi bafite icumbi bafite inka akagira ihene intama imwe cyangwa ebyiri icyo ni icya mbere. Icya kabiri bari abana bagera ku 4,500 twabafashije kwiga ku buryo ubu dufite abana barenga 450 bari mu mashuri yisumbuye twaherekeje muri urwo rugendo rwo kwiga mu gihe cy'imyaka 8. Ahereye ku mikorere ya World Division inyigisho uha abagenerwa bikorwa bawo umuyobozi w'akarere ka Gakenke nzamwita Diwuhu yashimiye umuryango wa Gikristo kubera umusanzu watanze mu kuzamura imibereho y'abanyarwanda by'umwihariko binyujije muri gahunda zo gutuza heza abaturage no gufasha abana bakomoka mu miryango ikennye kwiga neza. Yaboneyeho gusaba abaturage kumva ko umuntu ufite icyerekezo ahera ku duke ariko agatera imbere. Berekana ko umuntu ashobora guhera ku tuntu dukeya akazamuka akagera kuri byinshi. World Vision ni umuryango mpuzamahanga wa Gikristo umaze imyaka 7 ukorera mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru. Nk'uko inzego zishinzwe imibereho y'abaturage zibigaragaza, uhabarugwa abantu 4,500 bagezweho n'inkunga z'uyu muryango bavuye mu byiciro by'ubudehe barimo bagatera intambwe igana imbere. Bamwe ubu babaye aborozi, abandi ni abahinzi b'umwuga n'abacuruzi baciriritse, byose bakaba barabigezeho binyuze ku nkunga nk'ibahawe ariko bakigishwa kuzikoresha neza. Tushimeje d'office au renfort Gakenke.